Inda yabyaye wa wundi ukomeye uzi, hari ikimenyetso cyari kiriho. Nawe muri we, mu nda yawe harimo abana bakomeye. Ntiwite ku buzima urimo uyu munsi, wite ku rubyaro Imana yagushyizemo. Mukobwa, uri umuntu ukomeye, urakomeye. Imana yakuremye mu buryo butangaje. Mukobwa, mu nda yawe harimo abasore n'abakobwa Imana yemeye ko bakunyuramo. Imana yemeye ko uzabyara abasore n'abakobwa. Mukobwa, urakomeye. Mu isi urakomeye, no mu ijuru urakomeye. Haleluya! Imana yarakwifashishije iguha kubyara ibiremwa byayo, abantu. Mukobwa, uri agaciro. Ntukifate uko abantu bashaka, kandi nawe ubwawe ntukifate nabi, ntukiyandarike. Ku Mana no mu isi uri uw'agaciro. Ubwo bushobozi Imana yaguhaye ntukabupfushe ubusa, ntukabe indaya, ntukifate nkazo, ntukabe uko abasore bashaka kubifatamo. Abasore b'ubu n'aba bagabo b'ubu bataye umutwe, ntibagakine nawe, ntibakakubahuke. Mukobwa, ujye wiyubaha. Mukobwa, ejo uzaba witwa umumama, ejo uzaba witwa mama kanaka, ejo uzajya utaha abana baze bakuyambira, ejo uzajya ugenda umwana akubwira ati mama ugiye he? Ejo uzajya utaha umwana akubwira ati mama unzaniye iki? Uri umuntu ukomeye wa mukobwa we. Ntukarebe igihe urimo uyu munsi, ujye ureba uwo uzaba we ejo. Uranyumva mukobwa? Imana yawe yaguteguriye ibyiza. Inda izabyara perezida, izabyara minisitire, izabyara umwami, izabyara depite, izabyara umukinnyi ukomeye, izabyara umuririmbyi ukomeye, izabyara umuntu runaka ukomeye, nta kimenyetso igira. Ni wowe, ni wowe, ni wowe mukobwa Imana yemeye ko uzabyara umuntu runaka ufasha igihugu, ukabyara umuganga, ukabyara umuntu ukomeye runaka. Imana yakugira icyo cyizere mukobwa. Hari umuhanzi wigeze kuririmba aravuga ngo abakobwa ngo bafashe Imana kurera, kandi bafashe Imana kurema. Nibyo, nibyo. Mukobwa uri uw'agaciro, jya wiha agaciro. Abandi bakobwa babakorakora ku mabere uko bishakiye, ariko wowe ntukabe nkabo. Biyambika ubusa abandi bakobwa, ariko wowe ntukabe nkabo. Nakubwiye ko uzabyara abantu bakomeye, abasore n'abakobwa bakomeye. Rero iyo umuntu azi ko muri we harimo ibintu bikomeye, Ntiyitesha agaciro. Abana b'umwami bagenda cyami, abana ba perezida bagenda nyine nk'abana ba perezida, abana b'umuntu ukomeye banyura ahantu bikamenyekana ko bahanyuze. None wowe mukobwa, Imana yakuremye mu buryo butangaje. Haleluya. None se inda yabyaye wa muperezida uzi, hari ikimenyetso cyari kiriho? Inda yabyaye wa wundi ukomeye uzi, hari ikimenyetso cyari kiriho? Nawe muri we mu nda yawe harimo abana bakomeye. Ntiwite ku buzima urimo uyu munsi, wite ku rubyaro Imana yagushyizemo. Abana bawe bakubera umugisha, abana bawe bahindura amateka, bazabyarwa nande? Bazabyarwa nawe. Abandi bakobwa bifata uko bashaka, ujye wifata nk'uko Yesu ashaka. Abandi bakobwa bishyuye mu busambanyi, wowe ujye wirinda ubusambanyi. Abandi bakobwa bishoye ngo mu gukura ibyinyo, wowe ujye uba umukobwa w'Imana. Abandi bakobwa ntibasenga, wowe ujye uba umukobwa usenga. Abandi bakobwa barara mu mayoga, wowe ujye uba umukobwa w'Imana. Uri umugisha, uri umugisha mu gihe cy'ubu no mu gihe kizaza. Imana yakugira neza. Mu nda yawe wowe wa mukobwa we, Imana yashyizemo ababebe, harimo ababebe, harimo impanga, harimo abasore n'abakobwa bazazamura igihugu, harimo abasore n'abakobwa bazaba abaganga, harimo abasore n'abakobwa bazaba enjeniyeri, harimo abasore n'abakobwa bazaba ibyamamare, bazaba abakinnyi, bazaba abaririmbyi, harimo. Icyamuka ukabyumva ukumva ukuntu uri umuntu w'agaciro. Cristiano Ronaldo, mama we yarakuburaga ahantu mu ngo z'abantu afurira abantu, ariko ndebera Cristiano Ronaldo noneho aho ageze. N'abandi nawe uzi bajya batanga ubuhamya. Yesu Kristo yari uwa hehe? Kuba baji. Ariko Imana ikoresha Mariya ababaji babyara Kristo, araza acungura isi. Nawe mukobwa urakomeye, nawe mukobwa urakomeye. Niba Yesu yaravuye hariya agacungura isi, wowe nawe uzi ko mu nda yawe harimo abantu benshi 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 babera abandi umugisha. Mukobwa, mukobwa urakomeye. Zaburi 119 umurongo wa 9. Mbese umukobwa yakweza inzira ye gute? Kugendera mu ijambo ry'Imana, kumvira Imana. Iyi si ikeneye abakobwa bubaha Imana, bumvira Imana, batinya Imana. Iyi si ikeneye umukobwa wubaha Imana, wumvira Imana, utinya Imana. Kandi abo bakobwa barahari, badakinishwa, badafatwa uko biboneye, badaterwa ubwoba n'isi, Bazi aho bajya, bazi aho bavuye, barahari ahantu hose, barahari. Ni wowe mukobwa, Imana iguhe umugisha, Imana ikuzamure mu rwego, Imana ikwambike mukobwa, Imana igushyigikire, Imana ikumve, Imana igendane nawe. Ariko uri uw'agaciro, uri uw'agaciro. Ejo nawe uzajya uberwa, ejo nawe akabebe kazajya karira ugacigatire. Imana iguhaye umugisha w'abana, yawugushyizemo. Umugisha Imana itanga ni ababebe. Wakira abo babebe mu izina rya Yesu. Abo babebe bazakubera umugisha, kandi nawe wumve ko uri uw'agaciro, wumve ko uri umuntu ukomeye, wumve ko uri umugisha. Imana yarakwizeye, ntukayikoze isoni. Imana yarakwizeye, nawe uyizere. Imana yarakwizeye, iguha umugisha w'abana, nawe utangire ugendane n'Imana, wumvire Imana, utinye Imana. Uri umugisha mukobwa, uri umugisha. Imana izakuzanira umugisha, ikuzanira umusore w'umugisha, muhure mubyara abanyamugisha. Ngibyo iby'Imana yaguteguriye mukobwa, ngibyo iby'Imana yaguteguriye. Mu gihe nk'iki iyiteho, mu gihe nk'iki yiteho, irinde, witonde. Iby'abakobwa ba Kirisito biri ku murongo. Abakobwa bubaha Imana, ibyabo biri ku murongo. Imana iguhe umugisha, Imana ikugire neza, Imana ikwagure. Nakubwiraga ijambo rikomeye rigira riti: mu nda yawe harimo abasore, harimo abakobwa Imana yagushyizemo ngo bazabere umugisha wowe, bazabere umugisha isi, bazabere umugisha igihugu. Imana iduhana umugisha.